ikaze niba ukomeje kwirirwa muraho mwese ndabasuje niba ari mu gitondo waramutse neza igitondo cyiza niba ari saa sita uri kureba ino video gira igicamunsi cyiza nk'uko bimenyereye rero njye ni Walida Nzayisenga mukomeza kubana mu biganiro byose dukora kuri YouTube channel yacu W250 Rwanda ndagusabye rero kwa subscribe n'indi tarayiko uyu munsi rero tugiye kurebera hamwe uburyo ushobora gutegura banana pancake ubwo ni mvuga uhite wumva iyi mineke ibiri turaza kuyikoresha banana pancake rero ni ifunguro uba ushobora gutegura mu gitondo cyangwa se ku mugoroba cyangwa se ufite abashyitsi ni ifunguro ikindi riba ririmo intungamubiri nyinshi ndetse zagira akamaro ku mubiri w'umuntu ikintu cya mbere dukenera ni imineke nk'uko nabikubwiye turakenera amagi abiri turakenera igikombe kimwe cy'amata turakenera amavuta cyangwa se ufite butter cyangwa se ufite bourbon nakoresheje ibiri hafi ndetse turakenera n'ubuki ikindi cy'ingenzi cyane tutari bubure ni ifarini ifarini nayo turaza kuyikenera ifarini iyo turi buze gukenera ugereranyije n'ibi birungo byacu byo dufite turakenera rushe ebyiri rushe ebyiri izi nizo turi bukenere noneho nitumara gushyiramo zino rushe ebyiri zacu turahita dushyiramo imineke uko bayishyiramo urawutonora iyo ufite blender urawusya ariko ubaye utanayifite wawuponda imineke ibiri urayiponda ukayishyiramo wayiponze urabona ubaye udafite blender nyine wayiponda uku nguku kandi bisaba ngo imineke yawe ibe yoroshye ibe ihiye cyane rero niba ufite nk'umwana udakunda imineke wajya umukorera twa banana pancake akaturya kandi ntabwo yamenya ko imineke irimo ushobora kuri kubaza ese kuki tutakoresheje isukari ariko isukari ntabwo wayikoresha bakoresheje ubuki noneho imineke nayo ukahita uyishyira muri ya farini yacu iyo umaze kuvangamo ya farini ushyiramo ubuki bwawe ibi ni ibiyiko bitatu warangiza ugashyiramo amata yose twarangiza tugahita dukurikizaho amagi yacu abiri ikintu cyo dusigaje ni kimwe turahita dushyiramo amavuta ikiyiko kimwe ntabwo turi bushyiremo ibiyiko byinshi kuko turaza no kuyatekeshaho nta nubwo turi bushyiremo umunyu warangiza ukabivanga nk'uku nguku ariko urabona rero ko aba ari ifarini isa nk'aho ifashe urayivanga ariko ikasa nk'aho inoze ariko ntabwo yanoga cyane kubera wa muneke tuba twakonze kereka ubaye wawuburendinze wenda kubera kuba wisikeye cyane nibwo byagaragara ko umuneke wagize utari kugaragaramo hano ubaye ufite na vanira wayishyiramo waba ufite na capa mandazi wayishyiramo ariko twebwe turakoresha ifarini yonyine
none aha tugiye guteka dukoresha ikibuye waruze tujye mu gikoni hino pano yacu rero urabona ko iriho utuvuta dukeya nitwo twe twagerageje kuba twashyirizaho ya yandi kako yari yashyuje turategereza rero ipano yacu ishyuhe biturangiza tutangire duteke iyo ipano imaze gushyuha uratangira ugateka turajya duteka rushe imwe n'igice kuko tupancake abari dutoya cyangwa se ukaba wateka na rushe imwe ikindi ugerageza gutekera ku muriro muke muke cyane urumva nyine bavuze ko ari pancake aba ari utuntu dutoya ugategereza igafata hasi ndakwereka uko igiye iyo ukuntu iba imeze noneho nuko igenda isa nkaho itutumba utuntu tuza hejuru ubu rero tukaba tugiye guhindura turebe uko hasi hamaze ntabwo ukemera kuzamuka urahinduza rero ifoke reba uko hasi ibisa kuno ntabwo ari ugushirira ahubwo niko pancake ziba zisa ushobora kugira ngo nuko nayishirije cyane ariko niko pancake ziba zisa hasi hano hasi niho umwanya hejuru naho urabona ko naho yahiye warangiza ukayarura ukayishyira gusa tugatwongera tugashyiraho utuvuta duke kugira ngo tutaza gushirira tunako ugakoresha bya bipimo byacu urushinge cyangwa urushinge n'igice iyi nayo ikaba irahiye nayo tukaba tugiye kuyarura turangiza tukajya tugashyiraho amavuta makeya kugira ngo kandi itafata warangiza ukibuka gutekera ku kayibo gake urabona ko rero za pancake zacu zahiye nizi imbere ndetse n'inyuma zino pancake rero nk'uko mwabibonye ziba zirimo intungamubiri ubuki imineke amagi amata ndetse n'amavuta urabona uko ziba zisa neza cyane noneho impumuro yayo aba ari nziza cyane kurushaho ikiba gikurikiyeho rero uyu ni wa mwanya abantu benshi bakunda wa mwanya ukumva nimba ibyo twatetse biryoshye urabona ko imbere iba yahiye noneho urarya ukumva uko biba bimeze umuntu aba yumva utuneke turimo utuneke twa ya mineke nyine irimo ndetse yumva n'ubuki burimo ubaye rero utarya imineke nkanjye ntabonye nshobora imineke kurya umurawa urya ari mubisi wajya ukoresha ubu buryo ndetse n'ubuki kuko ari abantu biba binanira ndagusabye rero kora subscribe niba utarayikora bye nawe utaha